Bose barwanya abitwa M23. M23 irwanira iki? Irwanira kubaho gusa, irwanira kubaho. Ni nko kuvuga ngo turarwana ngo tubeho, tugire aho twita iwacu, tuve mu buhunzi bw'imyaka 30, ariko tureke no kwicwa. Kwicwa kwabo kwaravuzwe, kwaramamajwe kuri za YouTube, kuri za videwo, abo bicaga, abo batwikaga, abo baryaga, ni ibintu biri ku mugaragaro. Ukibaza: ese aba bose, iyi si yose ibyo ntabyibona? Irabibona. Ese kuki ibyirengagiza? Kuba ibyirengagiza rero nicyo gikwiye kudukangura nk'Abanyarwanda, nicyo gikwiye kudukangura ko twiraye twagira ibibazo, kandi nta wundi uzaturwanira iyi ntambara, ni twebwe tugomba kuyirwanira. Wareba ibihugu ibyiswe ngo byaje mu kibazo cya Kongo, cy'uburasirazuba bwa Kongo, ngo bije gutabara Kongo. Ese mbere buri gihugu, buri kimwe muri byo ukibajije: ese ujya kohereza ingabo wibajije iki kibazo? Wibajije niba Kongo ifatanya na FDLR yakoze jenoside mu Rwanda? Niba se warabyibajije ugasanga ari byo, kuki wohereje ingabo zawe gufatanya na Kongo kurwanya abicwa? Icyo ngicyo gikwiye kudutera impungenge, ariko bakabyoroshya ngo twohereje ingabo mu bufatanye no mu mibanire, bilateral collaboration hagati yacu na Kongo. Abakoze jenoside hano baracyariho, bafite imbunda, baracyakomeza kuzihabwa, baracyafite n'umugambi wo gukora genocide. Ariko n'abandi bafatanyije bo muri aka karere nabo noneho barabasanze ku mugaragaro. Ni ibintu bizwi, ntabwo ari ibanga. Hari abantu bari hano nk'impunzi zari mu nkambi b'abaturanyi muri za mu Mutara, za Mimuri, Rukomo, Ririma, mu Mayaga, Nyamagabe. Abo bose mu nkiko gacaca zabaye hano, hari abantu 660 bakatiwe n'inkiko gacaca b'ikindi gihugu duturanye, bakatiwe n'inkiko gacaca. Bamwe muri bo ni abayobozi. Iyo ubabonye uyu munsi bitabira igikorwa cy'ubwicanyi kiri hakurya mu gihugu duturanye cya jenoside, ukabona bitabira, bigaragaza ko ni urwo ruhererekane rw'iyo ngengabitekerezo n'ubundi, n'ibyaha bakoze hano n'ibyo bemera cyangwa n'ipfunwe bafite bakijya kubikoresha hariya cyane. Hari igihugu gikomeye cyane cyari gifite intwaro zikomeye za burende 50 muri aka karere, zari Entebbe, zari zaravuye mu gihugu cya Somaliya 92, mu ntambara ya 92 zijya Entebbe. Jenoside yabaga hano ziparitse Entebbe, bazisaba kugira ngo zize zifashe MINUAR. Abo bazisabye, ba nyirazo, icyo gihe baravuze ngo icyo twakora tunazibahaye ni uko zaturuka ku mipaka zirasa, ariko ntabwo zajya guhera imbere mu gihugu zirasa. Ubwo ni ukuvuga ko iyo zirasa zihereye ku mipaka, zari kurasa Inkotanyi zihagarika jenoside. So uko rero ibyo bihugu byatekerezaga icyo gihe n'ibyo byakoze nyuma y'imyaka 30, ubona nta gihinduka, ubona ari nako bakomeza gutekereza. Ikindi tugomba kumenya no kwitondera n'ubushishozi ni uko bariya abantu bose barwana bishyize hamwe ngo bararwanya M23, bose buriya ikibahuza, icyo bahuriyeho, bariya bose bahuriye kuri idéologie y'urwango ya jenoside, na idéologie ya jenoside yo kwanga Umututsi, niyo kwanga Umututsi, niyo kwanga Umututsi, niyo idéologie. Urebye ni nayo ibashyira hamwe. Ko barimo kuba benshi, tuzabarwanya tubashobore? 94. Inkotanyi zari 19,000, niyo mibare, umwe, babiri, batatu, ukagera kuri 19. FAR, ingabo za leta, zari 50,000, ugashyiraho jandarumuri, ugashyiraho interahamwe zatozwe guhera 91 muri buri komine yose, muri buri segiteri yose, nta musozi utariho interahamwe, n'intwaro zaratanzwe. Abo bose ubabaze, ngira ngo wageza mu bihumbi n'ibihumbi, wageza na hafi na miliyoni bagera. Na miliyoni yagera. Kuba rero muri 94 19,000 byaranesheje miliyoni, bigahagarika jenoside mu mezi 3, ni ukuvuga ko nta cyatunanira ubu ngubu. Ntabwo gishoboka, nta cyatunanira iyo ubona bariya. 2, 3. Gatare oye! Gatare oye! Gatare oye! M23 oye! Muratwemera? Niba muri kutwemera neza, muvuge ngo oye! M23 oye! Kubona rikoro? Kubona noneho mwatangiye kutwizera. Muraho neza? Mumeze neza? Nibuka ijambo nabasabye. Nababwiye yuko mbere yuko njye tuganira, muri bubanze mwaruhura imitima. Muranyumva neza? Kubona umutima wabariye, kubona mudafite icyizere, kubona mudaseka, ariko ngiye nkunda kuganira n'abandi baseka. Muranyumva neza? Aha nitwa Rugamba Jean Bosco, nk'uko nababwiye, mvuka hano Bihambwe, ariko nakunze gukorera hano cyane, hano hirya, hano i Gahongore, hano i Masisi, hano hose ndahazi, narahakoreye by'akazi uko mundeba. Muranyumva neza? Haba hari uzi Mungu yiko, uzi Mungu yikagire gutya, Mungu yiko imyanja, muramuzi? Ariko ntangira ikiganiro, ndabasabye ngo mugende mumumbwirire agaruke. Nitwa Bosco, mumubwire ngo uwo bita Bosco ngo yantumye ngo ngwino, aragushaka, kandi azahumure, ntabwo tumurasa. Ariko icyambabaza ni uko nzamufata ari intumbi, kandi mutumyeho inshuro nyinshi ariko yanga kuza. Muranyumva neza? Tuvuge ngo Bosco yadutumye ngo ngwino, ngo aragushaka, ngo wa wundi mwabanaga kera 99 kugera muri 2000. Muranyumva neza? Uwabaga i Gahongore, muraze kubyibuka? Aze, ndamushaka, ni inshuti yanjye, na ninjye wamugenza kugira ngo abe umugabo. Nyuma yaho nuko yazanye ubugoryi, agahinduka akabanyatura. Muranyumva neza? Ubu twarabanye cyane. Mubimubwire kandi azane n'abasirikare be bose, turi tayari kubakira. Muranyumva? M23! Gatare! Gatare na rikoro! Aya, munyishimire, ndabakunda cyane. Muranyumva neza? Aha uyu munsi rero twazanywe no kubahumuriza, tubaha pole. Depite yabivuze, yatangiye ababwira pole, nanjye ni pole ndi kubaha. Muranyumva neza? Urubyiruko we! Oya pe! Urubyiruko we! Gatare oye! Ababyeyi oye! Aho turi kujyanirana rero, inshuti zanjye, nifuje kugira ngo tuganire ibintu nka bibiri. Uyu munsi wa none ntabwo mwari mufite icyizere yuko twakandagira hano, ariko n'ahatari aha turahakandagira. Muranyumva neza? Muhumure mwebwe baturage, ariko ndi guha message abanyatura basigayemo muno. Gatare oye! Mwandeba ko nkunda kuvugana n'abandeba. Ndashaka guha message abanyatura basigayemo muno. Muranyumva neza? Abanyatura aho muri, muhumure, muhumure, mwo kwihisha, ahubwo mwiripotingi, mukure turiya tubunda mwasize hano muri aya mazu yanyu. Muranyumva neza? Utwo tubunda twanyu mutuzane, turi tayari kubakira. Twebwe musatura ntabwo twica, ntabwo twica, nta nubwo dufunga, ahubwo muzaza tujya kubigisha igisirikare gikunda abaturage. Nimurangiza mugaruke hano iwanyu. Abazakenera mu gisirikare tuzabajyana dukorane, ariko n'uzakenera kuza muri business ye tuzamureka. Muranyumva neza? Mubwire abo bana, kandi barimo, ndi kubabona hano, ndababona cyane, ariko muhumure muze. Muranyumva neza? M23 oye! M23 oye! Gatare oye! Muhumure, mubabwire baze. Muhumure, mubabwire baze. Ndabizi mwebwe muratangira ngo ngo ni ngo M23, ngo y'abatutsi, M23. Ikintu cyitwa ubwoko, umuhutu, umututsi, iwacu ntabwo bihaba. Muranyumva neza? Kuko buriya n'aya masaha muri kundeba ngo buriya mututsi bari kutubwira iki? Iwacu ni zero. Mundebe nk'umuvandimwe wanyu. Muranyumva neza? Hano hari abasinga bahaba? Barahari. Abasinga bahaba barahari? Zamura turebe. Ya, okay, murakoze cyane. None se bavandimwe banjye, M23 oye! M23 oye! None ko njyewe ndi umusinga kandi ndi umututsi, ntabwo mwamwibaza iyo mpamvu? Kandi wowe uri umuhutu, uri umusinga, nanjye ndi umuhutu, ndi umututsi, umusinga, ntabwo mwumva ko tuvukana? Kuri ibyo bintu by'ubugoryi, ibyo bintu ntacyo bimaze. Muranyumva neza? Ahubwo twubake igihugu cyacu. Muranyumva neza? Twubake igihugu cyacu dukundana, tuzira amacakubiri ayo ari yo yose, ngo umuhutu, ngo umuhunde, ngo satani zose, ibyo iwacu ni satani. Muranyumva neza? M23 oye! M23 oye! Ngiye kubasaba ikintu kimwe. Muranyumva neza? Mugiye guhanga amaso hano hakurya, hano Gahongore ikubise na Nyanza, tugaruke tugere kiriya gisozi bita za Rwibo, dukomeze n'imahanga. Mubwire M23 oye! Mubwire gutya, ariko mufite ubwoba? M23 oye! M23 oye! Ndabizi, ndi kubona muri gutitira, amaso yabavuyemo. Hano hari udusore natangiye kuducisha mu ijisho, natubonye. Ubu two dusore ngo twaje kwandika weho umuturage waje hano mu nama. Nabacishije mu ijisho kare. Muranyumva neza? Muranyumva? Ariko ndababwiza ukuri, mu minota mikeya ndakubwiye ngo biruke ubisige hano, ibitari ibyo birakubyara amazi nk'ibisusa. M23! Muhumure, ntabwo M23 ije igiye gusubira inyuma nka bya bindi mwari muzi. Muranyumva neza? Abaturage muranyumva? Ehe, na amaso yabashizemo nabibonye, ariko ndababwiye ngo mugirire icyizere M23. Muranyumva neza? Ndageze hano tubajije abashefu, mbaza shefu wa mbere ngo ararwaye, mbaza uwa kabiri ngo ararwaye, ndangije mbaza uwo nabajije uriya amazi. Ariko iyi ndwara yaziye ku bashefu gusa. Shefu, muhumure, ntabwo twaje tuje gukuraho ubuyobozi, ahubwo tuje kubukomeza. Muranyumva neza? Muranyumva neza? Ntabwo twaje gukuraho ubuyobozi ngo buriya ngaje hano ngo bakabimenya ngo barara bamwishe. Ndabarahiye ukuri, ntabwo bizakunda. M23, ngiye kubasaba akantu gato. Muranyumva neza? Nshinzwe mobilisation, sensibilisation na recrutement. Muranyumva neza? Muranyumva neza? Ngiye kubasaba ijambo rimwe. Mugiye guhanga amaso hano ko buno buhungu buri buriya bwana bwacu, mubabwire ngo umuturage wa M23 yitwa Ntunkoreho. Muranyumva? Murahanga amaso hano, muvuge ngo umuturage wa M23 ni Ntunkoreho. Mugira gutya kandi twagiye. Musubiremo cyane. Umuturage wa M23 yitwa Ntunkoreho. Muranyumva neza? Aha ni Ntunkoreho, kuko ni mwebwe agaciro, ni mwebwe toromarine yacu. Muranyumva rubyiruko? Ababyeyi muratwumva? Ni mwebwe mari yacu. Muranyumva neza? Aha ubu ndabizi ndi kureba bamwe mwandakariye aho kugira ngo mwumve icyo ndi kubabwira, ariko mwahanze amaso kino kinuza cyanjye, kino gipankarite, buriya ngo ni umututsi. M23, M23! Iki kinuza ndi kubona mwacyitayeho cyane, ngo ubusaga ari kuvuga iki uriya mututsi? Mu bwonko bwanyu muracyumva ko umwanzi wanyu ari umututsi? Reka mbabwire ko umwanzi wanyu ari bano bana bano muvukana. Muranyumva neza? Nta hantu muhora mwumva buri munsi bishe? Buri munsi bishe abakecuru, abana, bene nyina iki. Ariko mbajije, buriya bari abana hari icyo mupfana? Hari icyo mugipfana? Hari icyo mugipfana? Ko mbona ufite ubwoba, nshuti yanjye, nta cyizere ufitiye M23? Oya, ndeba. Gira icyizere, tugire icyizere, sibyo? Tugirire icyizere M23. Ndabiza kugira ngo muhange amaso ibyo ndi kubabwira, ariko buriya muri kureba kino kintu, kino cyanjye kibora, kino cy'igipankarite, kino kirabora. Ariko ndagira mbabwize ukuri yuko isano dufitanye iruta ibyo uri gutekereza. Muranyumva neza? Hano amoko yarababase, ibintu bibarimo ni ibintu by'amoko, amoko, amoko, umuhutu, umututsi, ibyo bintu imbere ya M23 ni umwanda. Muranyumva neza? M23 ntabwo ari iy'abatutsi nk'uko mubizi. Muranyumva neza? M23 ntabwo ari iy'abatutsi, ni iy'amoko yose yose yose, afite intego iyi imwe: kwishyira ukizana. M23, M23, uraharanira kwishyira ukizana. Ejo utazakomeza uri umuhutu, ariko uri kugera hariya kugira ngo hatambuke ngo birasaba ngo wige igiswahili, wige kuvuga myatsiki ngo kugira ngo hatambuke. Kubera iki? Iyo ngoma muracyayikeneye? Iyo twe niyo turwanya. Ubu umuhutu ibyo ntabwo bikenewe. M23, niba munyemera muragira gute? M23, M23. Nshuti zanjye, mbere y'uko uba umuhutu, mbere y'uko uba umututsi, mbere y'uko uba umunyanga na ya moko yose za satani zose zidafite umumaro, mbere ya byose uba umukongomani. Muranyumva? Uwo mukongomani nibyo bikenewe byonyine, aho iby'amoko twarabirambiwe, tumaze imyaka myinshi mu ntambara. Muranyumva neza? Umukongomani, kuko n'ubu umukongomani ntuzareba kino gipankarite cyanjye kino ngo ni umututsi ngo ari kuvuga ibi. Muranyumva neza? Ahubwo tuzabana dukundana. Muranyumva? M23, kubabwira nabi, kubigisha urukundo. Aha icyo kivuyeho. Message yindi ndi kubaha, nshinzwe kwakira abanyatura, nshinzwe kwakira ex-FAR bareba mu Rwanda, babandi bababibyemo kino kintu bita amoko. Muranyumva?